tubahaye ikaze mu gice cya 14 cy'inkuru y'uruhererekane online game. Turizera ko igice cya 13 mwacyumvise kandi mwakishimi. We, barangije kubakorera se twese? Yego, Mama Brown. Turabashimiye by'umwihariko. Akivuga ahita muca mu ijambo. We, mama, humura ntacyo nakoze kidasanzwe. Urakoze gushima, ariko nanone nakoze igikwiye. Mama Brown, yo, nukuri Imana ibahe umugisha. We, tuwusangire. So, rero nakomeje gushaka uburyo nagerageza kubashakira promotion mu ruganda rwacu. Ntako ntagize mu bushobozi mfite, gusa nagize amahirwe intego ishyikanyigezeho. Ubu rero hari department ya marketing yavuguruwe igomba gutangira muri iyi minsi iri imbere. Nkaba nshimishijwe no kubabwira ko nabashije kubabonera mu imyanya. Twese, oh no, ntibishoboka. We, I'm sure nababoneyemo imyanya, muratangira vuba. Byongeye kandi mama wanyu naramuka atsinze interview azahita ayiyobora. Mama Brown, ayiwe, ahwi, kuko se ibyo uvuga ni ukuri? We, ubuse urumva koko mbabeshya ntaba nshinyagura? Simbabeshya rwose, mwebwe musenge Imana hatagira impinduka ziba, kandi ni ukuri, ndabyizeye. Njyewe, wow, Ephraim yanyitereyeho dutangira kubyina. Gaju nawe bimwanga mu nda atwinagaho, maze Mama Brown na wa mugabo nabo baramwenyura birarenga, baraseka bajya hasi bya bindi bita gukwenkwenuka. Hashize akanya turatuza, maze wa mugabo ahita atubwira. We, ibyishimo byanyu bifite ishingiro, ariko ndifuza ko byazagira ku ndunduro. Njye rero nitwa John, nk'uko nabibabwiye nkora mu ruganda rutunganya icyayi. Namenyanye n'uyu musore wanyu igihe nari nk'igerino, maze aramfasha. Nagize amatsiko maze mubaza bike, ariko byinshi nabyibwiye maze kubabona. Rero munsigire imyirondoro yanyu yuzuye, ubundi mucyure uyu mubyizi. Mugende mwitegure cyane ko guherejo tuba duhagaritse gusarura, tukazongera nyuma y'icyumweru, kandi bikunze nshobora kuzaba narabahamagaye. Twese murakoze cyane. John, sawa rero, ngaho mwandike imyirondoro yose ndaje. John akimara kugenda, twasigaye twashyushye twashyugumbwe, buri wese ashaka kugira icyo avuga, maze dutangira kwandika dutitira intoki. Dusoje buri wese ajya kure mu bitekerezo. John agarutse tumuhereza imyirondoro, aradusezera aragenda, atubwira ko azaduhamagara. Twahise dufata inzira. Feri ya mbere twayifatiye muri centre. Tugezeyo twaguze byose twari dukeneye, ariko Mama Brown yaje kwiherera, sinzi ibyo yaguze ku ruhande, maze tuzamuka twikoreye. Ephraim yagize ibyo ajyane wabo, maze ibindi tubijyana mu rugo. Tugihinguka, nyogokuru yadukubise amaso ariyamira. Nyogokuru, dorere, singaho, ibyo se kandi bije bivahe? Nuriso, ibyo mwinjiza mu nzu ni ibiki? Njyewe, nyogoku, humura rwose ni ibyacu tuvuye guhaha. Nyogoku, nuko shenge Imana yagize neza. Mama Brown, ahubwo se muzehe ari hehe mukecu? Nyogokuru, yaragiye hariya ku kabari ngo kumva ko hari urwagwa rushyushye ngo yikopeshe ako kurarira. Mama Brown, ese mama, ibyo ntiyarara gatobe k'abakuze? Natwe reka turebe ko twatunganya ibyo kurya, araza asanga bihiye. Nyogokuru, nuko bana banjye, mu byishimo byinshi, ako kanya twafatanyije byose, maze dutegura ibiryo byiza. Nko mu masaa moya numva cya kivugirizo cya sogokuru, nk'uko nabimenyereye nkiri muto, njya kumusanganira. Nkimugeraho ampereza igicuma yarazanye, mujya imbere. Tukigera mu rugo, sogokuru yampaye inka rwasamanze, uru rukarango rwo mu baturanyi se mwokabyara mwe, ntirudukome ihanga? Nyogokuru, kazi neza muganje mwiza, ugize uta baturanyi. Dore ni hani wawe, ahubwo uziye igihe. Sogokuru, mbe mukaza, ngo nibyora? Ubwo yabazaga Gaju. Gaju, sogokuru, ushonje uhishiwe? Ahubwo shyika kuri kano gatebe uruhuke, maze tukugaburire. Sogokuru,
nuko mwana wanjye nyogokuru ariko urareba ukuntu dufashwe neza ra sogokuru na nyogokuru baraseka sogokuru umva umwanzi arakabura abantu uziko nsigaye ngira mu kabari nkabyigamba maze abandi bagabo bakajiginwa twese turaseka mama brown nuko bambe ubuse utigambye neza wakwigamba inabi imana izagikumva kandi kongerera muze mwakira amazi dukarabe maze dufungure sogokuru nuko di ntureba naho rwose mama brown yasukiye amazi sogokuru ndetse na nyogokuru maze natwe tubazanira ibiryo ubundi turicara dutangira kurya turangije mama brown yikoza hirya azafite amacupa abiri yagapfundikiye sogokuru abibonye akubita inkoni hasi yirahira sekuruza nyogokuru nawe amuvugiriza impundu natwe tugaragaza ibyishimo mama brown amaze kubafungurira sogokuru ntureba mwana wa erega yari ibyaye nagaherukaga kubwe mba nkuroga yewe we karafutse ni karufuro pepepepe nyogokuru hari ubwo ndabyibukara mama brown iki se mukecu nyogokuru kwa kundi so yanyerekaga bahenge ku munwa basoma twese turaseka sogokuru dore bagira batya do sogokuru yahengetse umunwa koko agasukayo arakumviriza arongera ahengeka bwa kabiri tumuha amashyi nyogokuru nawe aramwigana nukuri numvise ibyishimo bitashye muri njye iyo foto ntizamva mu maso hashize akanya gato turatuza mama brown ahita afata umwanya maze aravuga mama brown muze reka dufate kano kanya tubishimire kandi tubereke ko tukiri kumwe namwe muri bya bihe byiza byabanyuze twagize amahirwe ageretse ku yandi maze aho twaje dusa nk'abahungiye tuhasanga amateka n'umugisha muze imana yadufashije maze hahandi twaramukiraga baduha igihembo cyacu none ejo tuzanyaruka twese tujye hariya mu mugi gusura umwana na se maze turebe uko bameze tuzagaruka tubabwire nyogokuru disi umugore w'umutima ahora ahetse umuryango we sogokuru nuko mukobwa wanjye genda urebe uko amerewe ahubwo nuko ntakireba neza banandaye tukajyana nanjye nkabasuhuza mama brown humura kumusuhuza kwawe nuku kandi tuzahakubera kuko ubu turi umuryango umwe nyogokuru ndazinduka nanjye ndebe ko nabona idegede muzabankirire mama brown oya muri gereza ntibateka ariko shenge mwari mukoze nyogokuru nuko mwana wa maze muzagira umuhanda mwiza tuzabaherekeza turebe ipuraki y'imodoka izabibatwaye twese dusekera rimwe kini kubera iki se nyogokuru kugira ngo nituyibone igarutse tuzayibaze impamvu igarutse itabagaruye twese twarasetse tujya hasi dukomeza kuganira sogokuru na nyogokuru nabo bakomeza kutuganiriza bagasoma bagacurura baba bakamazemo nyogokuru mwana wa urakuze rwose akira iki gikombe buriya uzagisubiza ejo twese turaseka abataha kwa Ephraim twahise dusezera turagenda ubwo gahunda yari ya mu gitondo tukazinduka tugashaka impamba tukajya kureba Brown na papa we kuri gereza mu gitondo twazindutse mu cyakare mu masaha ya saa 11 twari twabyutse nge na Ephraim na Kenny maze twerekeza mu rugo tugezeyo dusanga mama Brown na Gaju babyutse kare batangiye guteka ibyo kurya twari bujyane duhita tubafasha bimaze gushya twariteguye neza dusezeranye gukuru na sogokuru tumanuka twerekeza ku muhanda tukihagera tugira amahirwe tubona imodoka iraje turayurira dufata inzira mu rugendo rw'amasaha atari make nafunguye agatelefone nohereza SMS kuri Belinda kavugaga ngo Mabela Belinda nkunda njaho mu mugi ndifuza ko mu gihe gito nza kuhamara nakubonaho gato ubundi ngahoza umutima uhora ukunyishyuza
Namaze kukohereza ndatuza, dukomeza kugenda, amaherezo twinjira mu mujyi, maze Mama Brown akubwiye ikaza vuba. Mama Brown, nyamuna mugende mureba niba nta munyana mu mbonera. Gajo, mama na urasetsa, ubuse koko mu bantu baba muri uyu mujyi wagenda ureba ukabona ushaka koko. Mama Brown, aha, nyamara mwareba, nta wamenya wasanga tumubonyemo mwukabyaramwe. Twarikirije, dukomeza kugenda tureba hirya no hino, turinda tugera muri gare. Tukiva mu modoka, nahise numva umuntu umfutse mu maso, ntangira kumwiyaka, nakekaga ko yaba ari ba bajura biba ku manywa y'ihangu. Nkoze ku ntoki zari zimfutse, numva ziroroshye, ahita nandekura, ngihindukira. Oh la la, njewe, wow, Belinda, Belinda, Eloi, naritonze ndamwitegereza, mba ndamuyoye, abantu bari aho hafi, barafana, maze kumva ko ari we neza mushyira hasi, muhobera nitonze, hashize akanya mureba mu maso, nawe arwana no guhanagura uturira twari twazenzemo, njewe, oh, mabela, ni wowe. Aha niho dusoreje igice cya 14 cy'inkuru y'uruhererekane online game.